Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza, ukwezi ko gushimiramo Imana. Turi kuwa gatanu, ni tariki 27 z'ukwezi kwa cyenda 2024. Hanyuma turi kuwa gatanu, Imana ishimwe. Uyu munsi rero turashimira Imana iduhaye nk'uyu munsi kandi mwiza ngo twishimiremo. Rero turi ku munsi wacu w'191. Yesu nashimwe. Hanyuma uyu munsi turasoma muri Zaburi ibice 83, ni umurongo waho, turasoma umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi tugeze ku wa munani. Tukasoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo kuko bahuje umutima wo kujya inama, ni wowe basezeraniye. Umurongo wa karindwi bakavuga ngo niba abanyamahame ba Edomu n'Abishimayeli kandi n'Abamowabu n'Abahagari. Haleluya. Umurongo wa gatanu, wa munani akavuga ngo n'abanega n'Abagebalu n'Abamoni n'Abameleki n'Abafilisitiya n'abatuye i Tiro. Abashuri nabo bafatanyije nabo, batabaye bene Loti se bene Loti. Haleluya. Umurongo wa nyuma akavuga ngo ubagire nk'ibyo wagiriye Abamidiyani, nk'ibyo wagiriye Sisera na Yabini. Haleluya. Ku migezi Kishoni. Haleluya. Ngaya amagambo tugomba gusengeraho uno munsi wo kuwa gatanu. Bibiliya yambwiye ngo aha, kuko bahuje umutima wo kujya inama, ni wowe basezeraniye. Haleluya. Abo ni abantu bahuje umutima wo kugira ngo bakugirire nabi, wo kugira ngo bakore ibintu bidakwiriye. Ariko reka nkubwire, Uwiteka arakubwiye muri kino gitondo aje kukugirira neza. Haleluya. Yavuze ngo ni Abanegabu, ni Abamori, ni Abafilisitiya, ni abatuye i Tiro, ni Abashuri. Haleluya. Bafatanyije nabo. Haleluya. Ubagire nk'ibyo wagiriye Abamidiyani, nk'ibyo wagiriye Sisera na Yabini ku mugezi wa Kishoni. Haleluya. Mana we, tuje imbere yawe tuzanye ikirego ku bantu batugiriye nabi, ku bantu. Haleluya. Jehova Jireh, reka ukora imirimo n'ibitangaza. Twebwe nta jambo dufite, nta n'icyo twakora, ariko ijambo ryawe riravuga ngo nurira amaso yanjye ku misozi Siyoni, gutabarwa kwanjye kuva he? Kuva ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. Haleluya. Gutabarwa kwacu nukumanure, kugira neza kwacu nukumanure, icyubahiro cyawe nikimanuke, kugira neza kwawe nikimanuke. Haleluya. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu munsi wo kuwa gatanu turagushimye, turagushyize hejuru, nuhimbazwe. Sinakwiye gushimwa rabababababa. Haleluya. Umwana wajya muri shuguri zawe, agaruka ari kumwe nawe, ibyo akora byose ari kumwe nawe, kugira neza kwawe kuri kumwe nawe. Mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye, amen. Yesu akugire neza, turagukunda cyane, ariko Kristo niwe ugukunda cyane kurushaho. Amen.